ikibuzo cy'umunezero season ya gatandatu episode ya 9. Mu gice giheruka, Jacques yasoje amashuri yisumbuye. Mama Rosine we yarakomeje gusaba imbabazi Rosine, gusa Rosine yasaga n'ukorwa no kuzitanga. Yari yanongeye kubona yakaye ye, aho mama we yayikoreshaga mu kumwereka ko azi ibyo yaciyemo. Reka twumve uko byakomeje. Gukosa ni bibi, ariko iyo akosheje abonye ko yakoze ikosa akaryemera ndetse akarisabira imbabazi akoresheje amagambo n'ibikorwa, biba byiza rwose. Biba byiza kandi iyo usabwa imbabazi zitanze. Gusa buriya imbabazi nziza nizivuye ku mutima w'umuntu akazitanga kuko yumva koko ko ari ngombwa, ntazitanga kugira ngo agire uwo ashimisha, kuko iyo utanze imbabazi bitakuvuye ku mutima nta kamaro bigirira impande zombi. Iyo utanze imbabazi ubikwiye ku mutima, biba ngombwa kujyanirana n'ibikorwa. Ibyo ni byo bituma uwasabye imbabazi abona koko ko wazimuhaye ubikwiye ku mutima. Ibyo birushaho gutuma aruhuka. Amaruzine nawe yari yaramaze kubona ko yakoze amakosa, arayemera ndetse asabira imbabazi akoresheje amagambo n'ibikorwa. Gusa Rosine we yari ataramubabarira, kandi ibyo nta kosa ribirimo, kuko imbabazi si agahato ahubwo ni ubushake bw'umutima. Igihe cyaje kugera, mama Rosine asezera umukobwa we, nuko nyina aramuherekeza. Ubwo yaramuherekeje, mama Rosine aravuze ati: "Mama, Rosine yaranyanze byararangiye, kandi nanjye nishyize mu mwanya we, ndamwumva rwose. Namubereye umubyeyi mubi. Nibwiraga ko ubutunzi nari ndi gushakira hasi no hejuru aribwo buzatuma umukobwa wanjye amererwa neza, none dore ibyabaye. Aline yarababaye nk'uko yabyumvikanishaga, gusa nawe si we, ahubwo ni uko yari ataramenya ko amafaranga ari kimwe mu bishobora gutanga umunezero, ariko ko atagura umunezero. Umubyeyi wa Aline, ni ukuvuga nyirakuru wa Rosine, yabwiye umukobwa we ati: Ali, gushaka amafaranga byari ngombwa kuko wifuzaga kunganira umugabo wawe, kandi no gukora cyane nta kinego kibirimo. Icyakora mwana wanjye, warakosheje. Wagombaga kuyakorera nk'inyunganizi, ariko ntabwo wagombaga kuyafata nk'asimbura umuryango wawe. Oya rwose. Umukobwa wawe ntumurenganye kuko nawe si we. Nawe kandi ntiwirenganye, ahubwo ukomeze umwete uko ushoboye. Ibikorwa byawe bizafungura umutima we yisange yakubabariye atabizi. Niba icyatumye akwanga ari umwanya muke wamuhaga, gerageza ubu ngubu w'umuhe urebe ko bitikora, nubwo bitazakosora amakosa yamaze gukorwa." Hagati aho, nyuma y'amezi abiri ibyo bibaye, Rosine yari azi ko ageze mu minsi yo kubyara, gusinda n'ubwo abaganga baba barakubwiye igihe uzayibyarira, rimwe na rimwe bishobora kunyurana n'ibyo bakubwiye. Umunsi rero mu ijoro, Rosine yatangiye kumva umubiri wicitse intege, agize ngo arabyuka yumva nta rutege, arebye guhamagara abona ntiyageze mu cyumba cya nyirukuru na sekuru, maze arihangana kuko yibwiraga ko wenda ari iby'akanya gato. Mu gihe yari akihanganye, yatangiye kumva ari kuribwa cyane, ahita atangira kurira. Hanyuma y'iminota itanu, nyirakuru yumvise umuntu ari kurira, maze ateze amatwi yumva n'ijwi rya Rosine umwuzukuru we, ahita ahaduka, maze ageze mu cyumba umwuzukuru yari arimo, asanga Rosine ari gushinyiriza kubera ububabare yari ari guhura nabwo. Ubunararibonye nyirakuru yari afite bwatumye abona ko umwuzukuru we afashwe n'inda, ahita atangira kumwihanganisha. Gusa Rosine ntabwo ibyo yabwirwaga yabyumvaga. Ububabare yari ari guhura nabwo bwari bwa bundi buboneka mu gitabo cy'Itangiriro, igice cya 16, aho avuga ko umugore azababazwa n'ibise mu gihe azaba arimo abyara. Ntabwo aho bari batuye hari hafi y'ivuriro, ku buryo bari kugenda n'amaguru uretse ko n'ubundi uwo mwana atari kubishobora, ndetse no guhamagara se byari amahitamo agoye kuko Patrick ntabwo yari atuye hafi cyane. Icyo gihe nibwo nyirakuru yahise abona ko burya umuturanyi mwiza kurutira umuvandimwe wa kure. Yagiye ku rugo rw'umuturanyi bari baturanye amubwira ko umwuzukuru we afashwe n'inda, bityo ko yamufasha akamumugereza kwa muganga. Nubwo umuturanyi bari bamukuye mu bitotsi kandi wenda yarabikeneye, yarabyirengagije maze abafasha kugeza Rosine kwa muganga. Nyirakuru kandi yahise ahamagara mama Rosine amubwira uko bigenze, ndetse anamusaba kubahurira kwa muganga.
iyo umubyeyi ari kunda, benshi bavuga ko aba ari hagati y'urupfu n'ubuzima. Kandi koko, iyo urebye uko bimeze usanga bivuga ari ukuri. Gusa hari hamwe dukura icyizere. Iyo umubyeyi ageze kwa muganga hakiri kare, agafashwa kandi akitabwaho, ntakabuza umugambi w'Imana wo gutanga ubuzima binyuze ku mubyeyi urasohozwa. Brezina ubwo yarakijije kwa muganga, ntabwo ububabare bwarekeye aho, nubwo abaganga ntabwo batari bagize ngo bamufashe. Basanze kandi na Mama Rosine yahageze kare, kuko nawe yarahangayikiye umukobwa we cyane kandi yifuzaga kumera neza. Ibyo biterwa n'urukundo yamukunze kandi arakimukunda. Bagombaga gutegereza kugeza umwana aje, cyangwa babona ko binaniranye bakifashisha ubuhanga bwabo. Gusa kuko babonaga ko hari icyizere ko Rosine yabyara mu buryo bwa kamere, barategereje. Uko umunota wagenda gusimbura undi, ni nako Rosine arushagaho kubabara cyane, amarira ageraho aramushyirana, ahubwo atangira kuvugishwa. Yari yasaraye kuko kubera amasaha yari amaze arira, ijwi rye ritari ryishoboye kubyihanganira. Ibyo byose kandi byanatumaga yongera kwibuka intandaro yabyo. Kubyara ntacyo bitwaye ndetse n'umugisha. Gusa iyo uzi ko mu gutwara inda nta ruhare wabigizemo, wenda warahohotewe, bikubabaza kurushaho. Bageze kwa muganga ahagana saa munani, ariko nka saa kumi nibwo Rosine yibarutse, maze yibaruka umuhungu mwiza w'ibiro 300 na 400. Rosine yari ananiwe cyane, ariko yabanje kureba umwana yari yibarutse, maze ibyishimo by'umubyeyi biramusaba. Nyumva akadomo rwa. Batangiye guhamagara inshuti ndetse n'abavandimwe ba hafi babamenyesha iyo nkuru nziza, ndetse nyirakuru wa Rosine ahamagara Jacques amumenyesha ko Rosine yibarutse, anamubwira n'aho yibarukiye. Nk'uko bisanzwe, uwo mwana yagombaga kwandikwa mu bitabo by'abaganga, maze ubwo barimo bandika umwirondoro, bageraho bagombaga kwandika ababyeyi b'uwo mwana. Banditse ko nyina ari Uwase Rosine, gusa ubwo babazaga se w'umwana, Rosine yahise aturika ararira. Rosine ntabwo yari yibagiwe ko yari yarahohotewe na David, kandi ni mu gihe ntabwo yari kuba abyibagiwe muri ako kanya ukurikije ububabare yari amaze guhura nabwo. Kuba rero bari bamubaje izina rya se w'umwana yarangiza akarira, byateye urujijo abo baganga. Nabo babonaga ko uwo mwana akiri muto, ndetse batekerezaga ko yabyaye atarashaka. Ariko ibyo ntibikuraho ko hari umuntu uba waramuteye inda kandi ugomba kwitwa se w'umwana. Kubera ko byari ngombwa, Mama Rosine yihereranye uwo muganga, maze nyirakuru Rosine asigara amuhoza. Bageze hanze y'icyumba barimo, Mama Rosine yabwiye uwo muganga ati, "Mbanje kubashimira kubw'umurimo ukomeye mumaze gukora. Byari bigoye ariko murabishoboye. Imana yabaremye kugira ngo mujye mufasha ubwoko bwayo." Umuganga nawe yashimiye uwo mugore, gusa namubwira ko ibyo bakora ari inshingano zabo. Buriya kimwe mu bintu bimbabaza ni uko ndi kubyaza umuntu wenda kubwa impanuka, umwana cyangwa umubyeyi akaducika, twese dusigarana agahinda. Birashoboka ko hari bamwe mu babyeyi cyangwa bamwe mu bagize umuryango w'umuntu uba wapfuye bashobora gutekereza ko bintu twabigizemo uruhare, kandi nanjye nzi ko hari bamwe muri twe bashobora kurangara ugasanga umuntu abaguye mu maboko. Ariko ijanisha riri ku kigero cyo hejuru ni uko tuba twifuze ko abo turi gufasha tubigeraho bose bakaba bazima. Niyo mpamvu jye n'ikipe yanjye dukorana, mbere y'uko dutangira kubyaza umuntu tubanza kwiyambaza Imana. Ariko se kuki umukobwa wawe tumubajije izina rya se w'umwana aho kudusubiza akarira? Muganga, rero ni nayo mpamvu nkuzanye hano. Buriya nk'uko abantu batandukanye, ni nako n'ibyo baba barahuye nabyo biba bitandukanye. Hari nk'abantu bashobora kubona umwana nk'uriya yabaye umubyeyi bagatekereza ko wenda yabigizemo uruhare. Si benshi bajya bibuka ko hari abana baterwa inda bitewe n'uko bahohotewe, nubwo rimwe na rimwe baba bumva ko wenda ari abo bana babigizemo uruhare. Uriya mwana wanjye rero nawe yarahohotewe kandi ahohoterwa n'umugabo wanjye. Ye, none se umubyeyi yateye n'umwana we? Sinavuga ko ari umubyeyi we mu buryo bw'amaraso, ariko uwo mugabo ni umugabo wanjye. Rero niwe wamuhohoteye ndetse anamutera inda. Kumuvuga rero si ibintu bimworohera. Mama Rosine yaje kuvuga amazina ya David ngo bajye kuyandika, maze agaruka aho yari asize Rosine na nyirakuru. Ubwo yasanze nyina ntako atagize ngo ahumurize umwuzukuru we, maze aba yicaye aho. Nyuma Papa Rosine nawe yaje kuhagera, maze Rosine arishima cyane. Bose uko bari aho batangira gushakira izina uwo mwana, cyane ko Rosine ngo ntaryo yari yarateganyije.
Gushaka izina birumvikana nk'igikorwa cyoroshye, ariko ntabwo cyari cyoroshye kuko bagombaga gushaka izina ridafite aho rihurira n'ibyo uwo mubyeyi w'umwana yaciyemo. Bavuze amazina menshi, bungurana ibitekerezo ku izina rikenewe, maze baza kwanzura ko umwana yitwa Munezero Isaac. Rosine yarabyishimiye cyane kuko yifuzaga ko uwo mwana azamubera umunezero kandi yumvaga ko agomba kuba uw'agaciro nka Isaac wo muri Bibiliya waje akenewe cyane na Sara. Nyuma y'uko bari bamaze kubona izina ry'umwana wa Rosine na nyuma yo guhemba uwo mubyeyi ukiri muto, Rosine yaje kubwira nyina ati, "Mama, ubwo uheruka kunsaba imbabazi, kwiyumvisha ko uzinsabye bikuvuye ku mutima byarangoye. Nakurikizaga ukuntu nagushatse ngo nkugishe inama ariko nkakubura. Nkurikiza amagambo wambwiye ubwo nakubwiraga ko David yanteye inda, aho wari warambwiye ko namwibambajeho. Nkakurikiza ubuzima nabayemo ubwo nari naraguhunze. Nkibuka amagambo mabi nabwirwaga na muka data ndetse n'ibyo we na nyogokuru bankoreraga, kandi byose byaratewe no kuba ntarabanaga n'umubyeyi wanjye. Kandi naramuhunze mubona nkumva nta mbabazi ukwiye. Numvaga nzajya nkubona nk'umubyeyi ukunda amafaranga kuruta uko ukunda abo yibarutse. Gusa uyu munsi nibwo numvise ko nkwiye kukubabarira ntitaye ku byabaye byose. Mama, ndakubabariye kandi nkubabariye amakosa yose nari narakubazeho. Uyu munsi nibwo nsobanukiwe neza ko umubyeyi ntacyo yakagombye kugereranywa nacyo." Mama Rosine yumvise bimurenze, ndetse Papa Rosine we aho yari ahagaze yumva atishima n'ibibaye. Bose uko bari aho bahuriye kuri Rosine baramuhobera n'amarira y'ibyishimo. Bagihoberanye, Jacques yahamagaye nyirakuru wa Rosine, dore ko yumvaga ko wenda Rosine akinaniwe ko atabona uko amwitaho. Nyirakuru wa Rosine yahise yihina hanze, maze Jacques amubwira ko ari ku irembo ry'iryo vuriro. Uwo mukecuru agiye kumureba, maze asanga uwo musore aje yitwaje indabo nziza cyane, aratungurwa ariko yanga kwivanga mu by'abato. Ubwo baje kugera hafi y'icyumba cy'ababyeyi, habanze kwinjira uwo mukecuru, maze ashize akanya Jacques nawe ahita yinjira. Sinzi ukuntu Rosine yubuye amaso maze abona Jacques aje, mu gihe agitekereza uko yabageze aho, Jacques ahita akura amaboko inyuma maze amuhereza ururabo rwiza cyane, aramubwira ati, "Rosie, felicitations kandi ntibishima nawe." Akimara kuvuga ayo magambo, ababyeyi bose bari aho bararebanye, bumva Jacques atunguranye. Rosine nawe ubona abuze icyo avuga. Burya ubucuti ni bwiza koko. Jacques uyu se ni ubucuti gusa cyangwa hari ibindi bimugenza? Ntibuzacikwe na episode y'ubutaha. Icyo gice mumaze kumva cyanditswe na Samuel Dushimimana, kinononsorwa na Dominique Kubwayo, yasomwe na Jessica Manzi Mugeni ndetse na Samuel Dushimimana. Amajwi yafashwe kanatunganywa na Izerimana Fiacre. Tubibutse ko mu gihe inkuru iramutse gucitse, ushobora kujya kuri YouTube channel yacu yitwa Nyumva, hanyuma warangiza ugakora subscribe. Mwakoze kudutega amatwi. Nyumva akadomo rwa. Ntukicwe n'irungu.